munsi naje wese naje mwami naje ngo nyenyezwe nawe dore nambaye ubucabari naje ngo mpemburwe nawe dore nguyisari naje ngo mpemburwe nawe dore nguyisari. turabashuhuje mwese bene data bakunzi bacu bakunzi b'ikiganiro cy'ijambo ry'umunsi ndabakiriye mwese hano kuri Pure Gold Channel kandi bamenyesha ko kuri iki kiganiro tugiye gufatanya tuganira muri kumwe na Jose. Uyu munsi ku cyumweru ni umunsi mwiza cyane Imana yatwongereyeho. Uyu munsi ku cyumweru itariki ya 5 z'ukwa 9 ni umunsi mwiza cyane. Ni umunsi mwiza cyane dukwiye gushimira Imana kuko yaraturinze iradufasha itugejeje kuri uyu munsi w'icyumweru kuri itariki ya 5 z'ukwa 9 2021. Hari inshuti zacu zarangije gutambuka, hari abatakiri mu mubiri, hari abarwayi bari mu bitaro, ariko wowe nanjye Imana yatwemereye kugira ngo tugere kuri uyu munsi. Nagira ngo rero ngusabe dufatanye akanya gato cyane kugira ngo dushime Imana kuko uyu munsi ni wo gushima Imana. Reka tuyishimire ko yaturinze, uyishimire ko yakurindiye n'abawe, yakugiriye neza, uriho. Imana yaragufashije kugeza kuri uyu munsi wa none. Se twayishima dute? Reka dufatanye gusa mu magambo makeya tuyishime maze dukomeze ijambo ry'umunsi. Mana data, ndagushima ko watugiriye neza, ko waturinze, uyu munsi turi bazima. Ndagushimye cyane. Ndasabira bene data nabo kugira ngo ubahe ishimwe, twese tugushime tuguhimbaze. Udufashe muri uyu mwanya tugiye kwinjiramo wo kumva icyo waduteguriye kuri ijambo ry'umunsi. Byose mbisabye mu izina rya Yesu umwami wacu, amina. Bene data, nagira ngo mbasabe mufate akanya gato gusa dufatanye ijambo ry'umunsi Imana yaduteguriye. Ni amagambo abiri gusa. Ahangaha ndashaka kukubwira ko Imana yampaye ubutumwa buri mu magambo abiri gusa. Ubutumwa bwa mbere buravuga ngo ngwino. Yesu Kristo araguhamagara. Niba utaramumenya araguhamagara, kandi niba nanone waranamumenye, Yesu Kristo arongera kuguhamagara. Hari impamvu yongera kuguhamagara umunsi wa none, tugiye kwirebera hamwe. Irindi jambo rya kabiri, Yesu arongera kukwibutsa, nanjye nyibutsa ko ari urumuri, n'urumuri rw'isi. Aya magambo rero, ijambo rya mbere ry'uko Yesu aduhamagara nawe aguhamagara, turarisanga mu butumwa bwiza bwa Matayo ibice 11 ku murongo wa 28. Yesu ubwe arivugira ati, ngwino kuri jye, mwese ndabahamagaye, mwese abarushye n'abaremerewe ndabahamagaye ngo muze munsange ni njye ubaruhura. Wenda wavuga uti jye sindushye, meze neza, mfite amahoro, mfite umuryango, mfite akazi keza, ibintu biraryoshye. Ariko Yesu Kristo ntabwo ajya yibeshya. Ijambo ry'Imana ni ukuri. Imana yacu never makes mistakes. Ntabwo Imana ijya ikora amakosa. Ntabwo Yesu Kristo akora amakosa, kuko burya Yesu Kristo ni Imana yuzuye, akaba n'umuntu wuzuye. Yaje hano mu isi yigira umuntu kugira ngo ambone nawe akubone. Ndashaka kukubwira rero ko Yesu Kristo uhamagara, araguhamagara umunsi wa none, azi ibikubabaje, azi ibintu bikuremereye, arabizi. Niyo mpamvu yampaye ubutumwa muri iki gitondo hano kuri Pure Gold Channel kugira ngo nkubwire yuko yongeye kuguhamagara. Azi ibikuruhije, bikuremereye, ndetse bikubuza no gusinzira. Naho ufite amafaranga ahagije kuri konti yawe, naho ufite umuryango, ufite ibikunezeza, warabishatse urabibona, ariko ntabwo Imana ijya yibeshya, ntabwo Imana ikora amakosa.
ntabwo ishobora gukora ikosa nk'iri ryo kwibeshya. Yesu Kristo umwami wacu ntiyibeshye. Nagira ngo rero ubutumwa ubwakire mwene data, usange Yesu arakuruhura uyu munsi wa none, araguha amahoro, araguha umunezero, ikirutaho araguha ubugingo. Siniriwe ndondora ibituma abantu baremererwa, ibyawe urabizi, ibyanjye ndabizi, ahubwo ntabwo ubuhamya nkakubwira nti jyewe Yesu Kristo yaranduhuye, ibyanjye ndabijyana nkabimushyira, kuko iri jambo ryamfashije uyu munsi wa none. Si ubwa mbere rimfashije, ariko ryongeye kumfasha. Niyo mpamvu ntinyutse kuri kubwira, kuko nzi icyo ryamariye. Yesu Kristo yongeye kumpa amahoro, yongeye kuntura ibindemereye, yongeye kunezeza. Nta muntu n'umwe wo ku isi utagira ibimugora, udafite ibyo yikoreye bimuremereye, ariko Yesu aravuga ati ngwino biture, binzanire, ndaguha ikiruhuko. Arashaka kukuruhura mu mutima, arashaka kukunezeza, kandi we gisubizo cyawe. Irindi jambo nsorezaho ni ijambo rya kabiri nakubwiye, rivuga ngo Yesu Kristo niwe rumuri rw'isi, kandi ngo umukurikira uwo ari we wese ntazagenda mu mwijima. Ibi bishaka kutubwira iki? Biratubwira ko Yesu Kristo niwe mucyo, niwe mucyo w'isi, niwe waje mu isi aza kutumurikira. Iyo umukurikiye ntushobora kugendera mu mwijima, ntushobora gusitara. Yesu Kristo ni umucyo, ni urumuri, niwe tugomba gukurikira. Mwene data, niba iyi nzira utayizi yo gukurikira Yesu, ngo utazakurikira inzira mbi, kuko hari izindi nzira ushobora gukurikira zikakujyana mu mwijima, zikazakujyana mu irimbukiro, ukazisanga mu nzira mbi cyane utazikuramo. Ariko nukurikira Yesu azakumurikira, kuko niwe rumuri. Ndizera ko byumvikanye. Niwe rumuri rw'isi, niwe rumuri rwawe nanjye. Aramurikira buri munsi, nkamukurikira, nkahora mu nzira y'umucyo, nkahora nezerewe, nkahora nishimye, singira ipfunwe ryo kuvugira Imana, kuza hano kuri Pure Gold Channel ngo nkubwire agakiza, kubera ko niwe nyine mucyo, niwe umurikira. Ntabwo nshobora rero ndi mu byaha, nibyo nshaka kuvuga. Burya ibyaha nibyo bidutera umwijima. Nuwisanga uri mu cyaha runaka cyo kubeshya, cyo kwangana, cyo gukora ibibi, ntabwo ushobora kujya kuri Pure Gold Channel ngo uvuge ngo ubishobore. Waryarya, ariko amaherezo wazaboneka. Ikidufasha rero twese ngo twakoze ibyaha ntitwashyikira ubwiza bw'Imana, ikidufasha gituma tugira amahoro, ngewe ku giti cyanjye ngira umunezero, nkatinyuka kuvugira Yesu, ni ukwihana. Niho nshaka kugera, ni ukwihana. Bya byaha bintera umwijima, bituma ntagira umucyo, bituma ntanezerwa, ntagira icyo nakwita freedom, umudendezo se, cyangwa se ukumva urabohotse, urahambutse, nuko tutihana. Ariko iyo wihanye ukava muri bya byaha, ukava mu mwijima, ugakakira Yesu, icyo gihe ugendera mu mucyo, ugenda nta kimwaro ufite, unezerewe, uvuga uti nta mutima uncira urubanza afite. Ugasaba Imana imbabazi. Imana irashaka ko uyu munsi wihana, uva muri wa mwijima w'ubujura, uva muri wa mwijima w'inzangano, wa mwijima w'amashyari, wa mwijima muri wowe w'amanyanga, wa mwijima mbese Satani ashobora kuguteza ikintu cy'imigambi mibi. Hahandi uri udashobora gutinyuka kwegera abantu, kubera ko wumva ko uri mu mwijima. Vayo, va mu mwijima. Uyu munsi wa none Imana yantumye ngo nkubwire ngo va mu mwijima, ngwino kwa Yesu. Yesu azakumurikira. Haleluya! Niwe rumuri rw'isi, niwe rumuri rwanjye, niwe rumuri rwawe. Arakumurikira umunsi wa none, ni itara ryawe. Ijambo ry'Imana kandi naryo ni itara ry'ibirenge byacu. Ijambo ry'Imana iyo turisomye hano muri iyi Bibiliya yanjye, mbonamo ibyiza. Niho nkura ijambo ry'Imana, niho nkura ibintu byiza bimfasha, ijambo rinyobora, ijambo rinyobora inzira nziza, rimenyesha ko Yesu Kristo ari we mucyo, kandi ko ampamagara. Haleluya! Reka ne kubarondogorera, nagira ngo aya magambo tuyafatanye uko ari abiri.
twemere gusanga Yesu tumushyira ibyacu byose araturuhura kandi ni ku buntu, ntabwo akuruhura ngo nangisha guca amafaranga, kuko hari abantu ngo basengerwa njya numva barahiza bagacibwa n'amafaranga, ngo hari n'abo bahanurira ngo bagatanga n'amafaranga, ariko kwa Yesu ni ubuntu. Hano kuri Pure Gold Channel dutangira ubuntu, twaherewe inkuru nziza y'agakiza ku buntu. Njyewe Jose, agakiza nagahereye ubuntu, mpabwa n'umuhamagaro wo kubwira abandi inkuru nziza y'agakiza ku buntu, nta mafaranga duca. Niyo mpamvu nkubwira nti ngwino kuri Yesu, uranywa urashira inyota, urafungura urahaga ku buntu. Yesu akugirire neza mwene data. Aya niyo magambo nagira ngo dufatanye kugira ngo wibuke ko Yesu Kristo ari we karuhura, arakuruhura uyu munsi wa none. Gusa tera intambwe umushyira ibyawe. Irindi rya kabiri niwe mucyo. Va mu mwijima, va mu byaha, umusange wihane, urahita ugira munezero cyane. Urahita umubiri wawe wose, mu maso hawe hose urahita ugira umucyo, unezerwa, wishima, uva mu kimwaro, kuko Yesu Kristo yakugiriye ku musaraba, yakwikoreye byose. Reka mpagarikira aha ngushimira cyane kubwo ko ukurikira Pure Gold Channel, ngushimira amasengesho yawe, ngushimira ko wakoze subscribe, kandi ngushimira ko wakoze share na like. Imana iguhe umugisha, Imana ikugirire neza. Tuzakomeza ubutaha, kwifurije gukomeza kunezerwa no kugira icyumweru cyiza. Ukomeze ugira ibihe byiza umunsi wa none n'abawe bose. Be blessed. Tuzakomeza ubutaha. Ndaje mvuye kure cyane, iyo nari narazimiriye, none nitabye